Ndabashuje cyane. Uyu munsi tugiye kureba mwe uburyo ki dukora Anirock modem. Iyi modem mfite ni ya Airtel. Ariko nyishyize kuri computer harimo MTN cyangwa se SIMcard MTN none irayanze. So bari kunsaba ngo nkiremo SIMrock code kandi ntayo mfite. Yego, ubwo ndashyiramo iki se? Subira sawa ko iyi modem ni decoder cyo twita Anirock. So biransaba iki rero? Biransaba ko njya kuri browser ya internet nkandika mu cyo twita ubwoko bwa modem nshaka gukuramo iyo code iyange ni Huawei. So ndandikamo Huawei Anirock cyangwa se Huawei modem Anirock download for PC. PC ni computer. So nimara kuyibona ndahita nkanda enter hanyuma bame iyo program cyangwa se bame iyo application. So urabona ko zirimo ari z'ubwoko bwinshi butandukanye. Si nindangiza ndahitamo imwe muri izi ngizi nkore install nshingiye ku bwoko bwa computer ndi gukoresha niba ari Windows 10 Windows 8 byaterwa na Windows mfite. Nindangiza nge install hanyuma hanyuma ubwo nimara kuinstalla baramereza setup irabiteye gutya. Okay, so nyikandeho hanyuma ntangire nkore Anirock. So ubwo ndashyiraho rero modem yanjye mbanze ndebe nyifungure ndebye twita MI. MI ni imibare hafi 14 ibiri kuri modem uyifunguye. Ni International Mobile Equipment Identity nicyo twita MEI. Okay, so warangiza iyo mibare ukayandikamo hano cyo twita MEI. Twavuze ko nyine ari cyo twita International Mobile Equipment Identity ukayuzuzamo witonze 7 1 1 40 20 then verify well kareba ko ntakoso washyizemo warangiza ugakanda Anirock. Okay, hari please click refresh button. Okay, so iyi jambo Anirock idese ifunguka uragaruka hano kandi hano kanditse ngo calculate bottom kugira ngo haragaragara calculate bottom ahangaha. So pe tukandeho kundi dutegereze amasegonda makeye. So nitumara ukanda calculate bottom urabona ko hano ahita hiyuzuzaho amakode runaka, sibyo? Yego, nugira ikibazo izi step zose ntuzishobora ndaza kubikwandikira muri video description video yanjye ku buryo ama steps nyashyiramo ku buryo wakora Anirock modem yawe. So hanyuma baduhaye code yo turifashisha dukora Anirock modem yacu. Ubwo ibi ni ingenzi utuntu tw'ingenzi hano turaza kuba twakwifashisha aha kuvuga ngo muzi neza ko niwibuka neza hano batubazaga code dushyiramo kugira ngo modem yacu ibe Anirocked. Code rero bayiduhaye tureba hano code bamaze kuyiduha ngiyi hano. Ubwo iyi code urayandika ku gapapuro niyo urifashisha uzuzamo hano. Yego, tuyuzuzemo. Okay. Wibuke neza ko bino byose ubikora ufite internet nkuko ureba hano internet tuyifite. Sibyo? Kamera ingashobora ko n'umuriro muri computer urimo kugira ngo bitaza gutesa utararangiza. Ubwo igisigaye tujye gushyiramo ya code yacu. Sibyo? Hanyuma dutegereze amasegonda makeya.
tuzuzemo ni gatandatu makumyabiri makumyabiri na gatandatu ndimo ndashyiramo ya code cyo twita anirok code 56 54 54 hanyuma ukore ushatse wanagira hano ukareba imibare 2 3 4 5 6 7 8 igomba kuba ari imibare 8 okay ukareba ko yuzuye 2 4 6 8 ana kwa template dufite cyangwa se tugomba kugerageza inshuro 10 hari ibyo bikora inshuro zirenze rero umubare w'izikenewe bagata bifunga niba bikemera bigatuma ujya kumo ku bandi bahanga nyine bakurenza ubushobozi kugira ngo bakorane roke so urahita ukora apply so iyo byanze hano no kuvuga ngo niba flash yawe ari ya Airtel nkuko mwibona hano ni ya Airtel kugira ngo dukore ro aniroke birasaba ko dushyiramo SIM card ya MTN so bivuze ngo urafata ya modem yawe ushyiremo SIM card ya MTN norangiza iyo modem uyicomeke kuri computer noneho hano uze wuzuzemo nyine ya code yo kwanirokinga yego okay numa gushyiramo SIM card ya MTN hanyuma uzurebe ko yamaze kuba connected kya kugira ko bayi connected kano kano kureta gafunguka ongera nafunguke iyi Africa hanyuma wongere uze wuzuzemo ya mibare ya code nyine yo kwanirokinga 6 56 4 2 5 4 10 click